so urumva rero icyo gihe nibwo negereye mu ndamwanyi wo kabyaraga izi nzozi kuva muri primaire nari umukinyi ndi n'umunyamakuru donc ngomba bari kagaragaza impano yanjye arambwira ati ngwino uraboneka mu gihe kingana iki ndamwanyi mu minota 30 nari ngeze ahantu bari bari narigaragaje uwo munsi bimeza n'amahirwe kwita passing nyine ndakomeza nkomeza nyine muri iyo filime nuko kugeza n'ubu 2024 ndacyari umukinnyi wa filime ibaza n'ibintu biri mukora umunyamakuru uracyabikora uri umunyamakuru hehe ubu ngubu nari ndi gukora kuri B+ ya BTN yego ya niyo nari ndi gukora uri mu modo uri mu modo hehe mu modoringa mu werekana ibiki niba donc ni imideli n'ubundi ni imyenda ya sibyo ukaba umukinnyi wa filime ibyo bintu byose ubihuza ute bibanarira he iyo mpamvu nyine narafati yavuze ngo ninjye muntu wa mbere ushobora kubura muri isho tukambura neza neza kubera nyine guhora nkunda amafaranga ku rwego udashobora gutekereza ariko nkunda gukora kurenza gukunda amafaranga donc uyakunda wayakoreye yeah of course none se ibyo bintu birinjiza cyane nicyo nashaka kumubaza Nicole ni umukinnyi wa filime ni umumoto ni ABCDE ariko kandi uri Josephine nka Josephine nihe ibyo ukora bimaze kukugeza by'umwihariko nk'urubyiruko umwana w'umukobwa ukiri mutoya nihe bimaze kukugeza wabwira bagenzi bawe badukurikiye mbere na mbere nabanza kubabwira ngo bigirire icyizere ikindi bakunde gukora icya mbere cyo nk'uko umwana w'umukobwa iyo wakunze gukora ikintu ukiyubaha ukamenya uwo uriwe mbere na mbere kubanza kumenya uwo uriwe ukamenya n'intego yawe n'icyo ushaka ibyo bintu bizagufasha kugera ku kintu wowe wifuza kuva mu bwana bwawe cyangwa inzozi zawe kuzigeraho mu gihe wamenya icyo ushaka ukamenya intego yawe neza ukamenya uwo uriwe mbese ugakunda no gukora yego njyewe nicyo kintu cya mbere nagira urubyiruko rugenzi rwanjye babanze bikunde bamenye icyo bashaka bakunde no gukora ibindi byose bizacamo ndashaka kumva nk'ikintu kimwe nibura cyangwa bibiri muri byinshi wagezeho gifatika watubwira icyo nagezeho nabashe kwisobanukirwa nk'umwana w'umukobwa ukiri mutoya ikindi ubu tuvugana nubwo nyine kwirata atari byiza nta wirata ibibi ibyiza bihari ariko nanone ntabwo nakirata ibidahari ubu navuga yuko ndi umukobwa mu bategarugori cyangwa mu banyarwandakazi wabashije kwigirira ikibanza cye kimuturutseho nkaba mfite ubutaka bwanjye mayuti ni byiza cyane kandi komerezaho hari abana benshi cyangwa urubyiruko bababona muri kuri televiziyo tukabareba kuri YouTube tukabareba kuri social media tukabasura tukabona mwagezeyo ndavugira abo bana akavuga ati uriya yagezeyo ndashaka kuzamera nka Nicole aka Miss Independent akavuga ati ariko nzaca he sibyo kugira ngo ugaragare umenyekane uvuge uti nanjye hari ahantu ngeze ni ibintu byoroshye ku mukobwa cyangwa ku rubyiruko duteze amatwi muri aka kanya ntabwo ari ibintu byoroshye habe na gatoya byorohera ku muntu uzi ikintu ashaka nyine nk'uko nabivuze bizakorohera wowe ubwawe n'umenya ikintu ushaka ukamenya n'aho ushaka kugana so bizakorohera cyane kuko uzamenya inzira ngomba gucamo niyo ntagomba gucamo muri ino si cyangwa se muri uru Rwanda rwacu biragoye kugira ngo ugere ku ntego wowe wihaye utabanje kwisobanukirwa n'ibisobanukirwa uzamenya aho ugana kwisobanukirwa gusa birahagije bisaba iki rero kuko ni ikintu kigoye n'uyu munsi buri wese ashobora kwibaza ati ariko ndisobanukirwa ubundi nta muntu wisobanukirwa ahanini abibwirwa n'abandi ariko iyo ufite umuryango uriya umuryango niwo ugufasha kwisobanukirwa neza njyewe akenshi nkunda kubikwa kuri mama wanjye niwe umujyanama wanjye niwe nshuti magara ngira mama wanjye niwe ungira inama niyo ngize ikibazo niyo mu rwa mbere ngishe inama mubwira ati bino bintu uko bimeze gutya mbigenze gute ese ko ngiye n'ubu tumaze kuvugana mbere ko ninjiye hano muri studio ndamubwira ngo ngiye kwashumika arambwira ati mwana wanjye umpagararire kabisa so mama wanjye ni umuntu wa mbere wabashe kumbwira uwo ndiwe kuko umubyeyi wakubyaye niwe ukuzi kuruta uko we wiyizi kuko aba yarakure mu mikurire yawe abakuzi neza bihagije kuruta uko we wakigira ukuze ugize gute mama wawe niwe uzi wowe ubwawe uko warura ariko ntabazi uzaba we ejo hazaza so mama wawe niwe ukurema rero akakubwira ati uri uyu muntu nawe ubwawe ugomba kujya muri miruwari ukireba ukavuga ngo oke nimba mama wanjye yarambwiye ko ndi uyu muntu reka nanjye nisuzume ndebe neza kuko niba ndi uyu muntu niwimenye ukamenya uwo uri we bizagufasha kugira ejo hazaza heza Josephine wowe wagize amahirwe yo gushyigikirwa na mama wawe ariko nzi neza ko mu badukurikiye harimo nk'urubyiruko rushobora kuba rufite impano ariko ababyeyi bakaba nk'inzitizi bakavuga bati biriya bintu n'iby'uburara n'ububandi ariko kandi yifitemo impano ishobora no kumuzamura nawe agatera imbere uwo mwana yakora iki
bo ikintu cyambe n'undi yakora no kugana n'umubyeyi kuko ntekereza ko intambwe yose watera umubyeyi wawe cyane cyane mama wawe atabyumva atabifite mu ruhare nshuti yanjye ntuzigere forcing kuko umugisha wose aho uvuga aturuka umugisha mwiza uturuka ku babyeyi rero mu gihe umubyeyi ntago njye nshigikira ngiye ngo kuba mufite impano ngo nzige umure ku babyeyi banjye ngo njye gukurikira impano yanjye no mama wanjye mujya atamfiteho mujya nzika mfite ubushobozi bwo kumbwira ngo mwana wanjye komeza anansengera amasengesho mama wanjye ngo agira hamerekeze ntabwo ngomba gukomeza rero wa mwana we nimba mama watagushyigikiye rwose reba ibindi bintu ujyamo umugisha n'inama wenda ejo nugira igihe cyo kwigenga uzabijyamo rero nk'umuntu uri muri filime nk'umuntu uri mu ruhando rw'ubuhanzi hano hanze kugaragara cyane uguca hano bakakumenya uca hano bakagutunga intoki bati nguri yaraciyeho ibyo bibonye Nicole ibyo bintu bana nabyo gutu kuko urinjiye arafata tahaha makena kurebe mu kirabura ati aha sabo ngaba hari nabandi bikubera donc umukobwa ibyo bintu kubana nabyo ni ibintu wishimira ni ibintu byakugwiririye uhangana n'ukubijera kubijera ni gute gato kubijera nuko ubijera uti birumvikana ikinyarwanda cyane bibaba kubera kubibamo njyewe ndi umuntu woroheje cyane ndi umuntu navuga ko ntabwo ndi umuntu wishyira hejuru ngo numve ngo ni ibintu bikomeye njye mbifata nk'ibintu biri normal ni ibintu bisanzwe ni n'ibintu ahubwo numva nkunze cyane kubona ko umuntu aranze ntabwo nzi mu bintu bibi ni ibintu byagize aho binkura naho bingeza ntabwo njye njakira nk'ari ibintu biba ahubwo kunzi biranezeza cyane binatuma ahubwo pushinga cyane kugira ngo nubwo wunzi n'abandi bamenye n'umwana wawe uzabyara azamenye ni ibintu njyewe binezeza cyane kubibamo numva mbona ari ibintu byiza sometime hari igihe nyine hari n'igihe ushaka nko kujya kwinywera ahantu nk'amata wenda nko kuri botike ugakubitana n'umuntu ati ye dore wa mukobwa ndayanywa nta kibazo kuko ndayishyura ndagenda ariko nyine usigarana akantu mu mutima uvuga ati nk'ubu kweri ntabwo basambura telefone se ngo bashake kugufotora njyewe ntabwo birambaho ntabwo njyewe ibyo bintu birambaho pe hanyuma mbona hano ku mbuga hano kuri iyo mihanda nk'uko muyita abana b'abakobwa cyangwa n'urubyiruko yumva ko agomba kumenyekana asenye mugenzi we ashyize ubwambure bwa mugenzi we cyangwa ubwe kugira ugasanga nk'umukobwa kuko sinzi ukuntu imibiri y'abakobwa iteye kugira ngo umenyekane ugomba kwerekana uko uteye hamwe hambaye ukahashyira hanze icyo kintu nk'umuntu ubikurikiranira hafi ubona bimeze gute ubitekerezaho iki ubuvuze ibintu by'ubwambure ni ku bwambure nabonye nijoro naraye numvise nari cyangwa se iyi mihanda niba mukimeze mana yanjye yanyereye iratoha irashya ubu ngubu sinzi ko abantu bavuga bazongera kuvuga vuba gusa ni ibintu nabona navuga ko kuba umwana w'umukobwa yazamukira kuri mugenzi we ariko yamusebeje ntabwo ari ibintu byiza njyewe numva ko kuzamukira ku muntu ari uko wamuvuze nabi ari ubugwari kuruta uko washaka ikintu wowe ubwawe abantu bakumenyaho kiri unique kuri wowe kizatuma abantu bavuga ngo uyu muntu muzi kuri iki kintu kandi akaba ari ikintu cyiza kamera haba ari ikintu nyine kibi gisebetse muri sosiyete nyarwanda ikindi ntibibagirwe na ndikubwira n'abantu muri rusange ntibibagirwe ko ibintu bakoze aka kanya nyuma y'imyaka 15 ibyo bintu bizaba bigihari nta hantu bijya so making a sure rero ko ikintu ugiye gukora hari ahantu ejo kizagera nawe ubwawe nikigutera ipfunwe njyewe numva atari ibintu byiza ko wazamukira ku muntu uri umwana w'umukobwa ushaka kumenyekana cyangwa uri umusore ngo uzamukire ku kintu kibi ntabwo ari ibintu byiza cyane hanyuma Nicole muri uru ruganda mubamo imideri filime byanga bikunda ni uruganda navuga rugaragara cyane by'umwihariko mu rubyiruko ariko kandi hakavugwamo ntibivugwa ko habamo n'ikibazo cya ruswa igitsina ariko kandi hakaba wenda hashobora kubamo n'imbogamizi za personeli ushobora kuba warahuyemo nazo ese wowe iyo ruswa ntayakugezeho witinda n'ubu biracyambaye byitwara muti ubyitwara muto kugira ukomeze gupushinga nk'uko wabivuze kugira ngo uyu munsi ubu uwuriwe uyu munsi twatumye ahangaha byambayeho mu bijyanye n'imideri byambayeho cyane ugasanga ni ibintu bikugoye kujya kwambara imyenda ugasanga umuntu ukwambika n'umugabo ugasanga ibintu byose ni ibibazo byo nabashe kubisimbuka byo ntabwo ari ibintu ubungubu bikimbaho cyane mu bijyanye na filime byo
ruswa yo ni bise navuga ko ni hiryamye niho honye nahubwiye oya kandi niho honye navuga ko ari kuko niyo hubwiye oya kandi niho honye navuga ko ari kuko niba ushobora kuza wowe ushaka kumbona nk'uma actrice mwiza ukavuga wow gihozo nkundo kuntu actinga nshaka kumukoresha muri filme yanjye ibyo ni ibintu bita bikorohera kwita unyaproshe ukambwira ati nshaka kumwora muri filme ariko ngiyewe kubona filme nk'umu director nkaza nka kwa proshe nkakubwira ati wampaye amahirwe muri filme yawe bahita bakubwira ngo uze kundeba tubiganireho kandi kuza kureba umuntu w'umusore wibana si musaza wawe siso kujya kumureba nyine nawe witumenye ibintu bikujyanye mu rugo none se kukubwira ngo ngo tubiganireho so egare mereza rero mu myaka inamaze muri cinema fite experience kuri ibyo bintu kuko hari n'uwo bigize kumba aranafungwa ariko afungwa igihe gitoya nange ubwaye nagiye nzi ko nyine arambwira ngo uze kuza kundeba ngo yarafite studio ya editinga mu rugo arambwira ngo ndiko editinga uze kuza kundeba mu rugo mbo nange nikoraho ndavuga njye kureba director ngeze ibyabereyeho namwe murabyumva imyenda yanjye yinshiraho n'umwana w'umukobwa urabona ibiro mfite n'inkari 25 by'agafuka k'umuceri rero urumva ikuvi cyo giye nahise mfata decision yuko niba uri umuntu w'umusore uba muri ibi bintu bya cinema cyangwa se uba muri ibi bintu by'urugaga rwa cinema cyangwa se mbese rwa muzika muri rusange ukambwira ngo ngwino ndebe atari kumwe ngo duhure samu ya nyine ahantu hari public ntabwo nshobora guhura nawe nange ubu ndakubwira ngo nange ngwino ndebe ngukira hanze kuba kizina yeah of course ngwino ndebe niba bikorohe kubivuga icyo gihe bikubaho akagucira imyenda byarangiye gute umva byarangiye afunzwe n'ubundi nta kintu yigize akora kamemo nta cyo yakoze kuko habaye abantu barantaba ngende umurukunda kuganira umva nageza aho ngera aho ngaho yari ari gukorera mbanze kugana n'abaturanyi be tuba abantu nyine turasabana ndabuganje kureba umuntu rero bumvishe mvugije induru baravuga uyu muntu ntago hagavugije induru kubera ari ibintu byiza barantabaye kamemo niyo niyo amahirwe yawe y'amasengesho yaraguhereje ya mama utanga donc uramurega ya naramureze urumva kamwe n'undi nageze aho mbabwira ikinzanya abo bantu bari babizi niho bambere yabatanga buhamye yavuga uyu mwana yaje kare ibaze ko ntageze saa 8 tubuvugana saa 12 yagumishije hanze ngana n'abaturanyi paka saa 12 bwije nuko rero muri potinga baramugeza ya yamaze ibyumweru bibiri yego hanyuma urumva none wowe uyu munsi maze kubaka izina baragushaka kurenza kubashaka ariko hari abandi bana bagenda bakomanga shaka na wampaye zabigira amahe magezi inama nabagira n'umusore najya kuvuga ngo ngwino ndere tubiganire njye umubwira ngo ngewe ndakubwira ahantu duhurira ibyo kujya kumureba se n'ibiki none se ubwo ngo urumva arimara urimo uramubwira ngo atange itegeko kandi nawe aha ibyo rero ikiza wajya ukora ujyana n'umuntu wizeye yaba umukobwa cyangwa umuhungu w'inshuti yawe adashobora kugusiga uwo muntu umujyane kandi ugene nyine hari undi muntu wabwiye ibintu ugiyemo ku buryo uramutse ugize n'ikibazo wabona abantu bagutabara cyangwa abantu bagutangira ubuhamya byaba ari byo byiza ubwo se icyo kibazo kikubaho ntabwo wagize gucikamo intege ugutinda ibi bintu noneho ngiye kubivamo nabona bitoroshye n'ubundi nabivuyemo hafi nk'umwaka n'igice niki cyakugaruyemo nagaruye nyine n'intege zo kumva icyo nshaka menya icyo nshaka ndavuga noneho ubu ngubu ariko icyo gihe urumva nahise nkomeza mu itangazamakuru ndavuga ibi bintu reka mbe mbiretseho gatoya nigire n'ubundi mu muri itangazamakuru nkomeze mpushinge n'ubundi abakinnyi ba filime tuzahuzwa n'itangazamakuru bizanyorohera ni nabyo bintu byatumye nongera kugaruka muri sinema kubera itangazamakuru yego rero umazemo imyaka ine ufite ibyo ukora byose ariko urumva hari modeling sejya hari itangazamakuru hari na filime ubitondetse ku buryo ubikunda itangazamakuru niryo nkunda cyane niryo riza ku mwanya wa mbere itangazamakuru ni inzozi zanjye kuva mu bwana niga na primaire aho nize na secondaire nabaga ndi umunyamakuru nabaga nshinzwe amakuru aranga icyumweru n'ingi bayatangaga ku buryo nafata ku rupapuro bakavuga ati noneho udushya turaje icya kabiri ni filime n'ubundi modeling ntabwo bikiri cyane urumva nyine iri ku mwanya wa gatatu n'ubundi nabikora nshobora kutabikora ariko itangazamakuru n'aka kanya mana nyagasani aho ugume mana udukomeze ni naryo rikwinjiriza ya ni naryo rinyinjiriza kuko mbona ibiraka byo ndo nibagiwe ndanamamaza by the way ya namamariza Radiant nyirangarama nawe twarakora oya bose wibazana utangiye ko urishura nabyo ndamamaza by the way yego tugana ku musozi rero urumva hari urugendo watangiye hari ahantu ugeze umuntu akubajije ngo nko mu myaka itanu iri imbere
wibona hehe nka Gihozo Josephine aka Miss Independent Nicole na yandi yose yose cyakozi umva ukoze introduction nziza njye nubwo ndi kwibona nzaba ndi umuherwe uzaba umuherwe ya ariko ikintu cy'ambere nzabanza mama wanjye niwe njya mbwira ngo mbere yo gukira kwanjye nzabanza ngushyira ahantu wifuza kugera amen nzaba rero ndi umuntu ukomeye nzaba mfite famiye imyaka itanu nzaba ndi umumama nzaba mfite nk'abana nka babiri mfite n'umugabo mwiza yego bwa bwejo turabutaha buriya bwa rubwo nubwo mu mihanda uri umuherwe uri icyamamare se cyangwa uzakirwa ureke gukina nzaba ndi umunyamakuru ntabwo nzaba nkiri umukinnyi wa filime uzaba uri umunyamakuru kuko itangazamakuru ni ibintu nkunda cyane mba numva niyo nashaka umugabo nshatse umugabo utabikunda ngo ntabwo namushaka kuko ni ibintu nkunda biba no mu maraso yanjye ego reka rero nk'abantu baguteze amatwi muri aka kanya basanzwe bakuzi yego ariko ayo noneho n'abakumenya aka kanya barakubona hehe baragukurikirana hehe bajya ku mbuga nkoranyambaga zanjye nitwa Miss Independent n'ubundi Demi Disset cyangwa bakandika mu Gihozo Nicole ku Instagram bahita bambona ndi umukobwa uri aho ngaho w'ibiro 25 ariko akawunti yawe nawe nyiri private iri private ni gute umuntu ugaragara umenyekana akawunti yawe private ID yawe iri private kuba private rero ni ibintu nkunda cyane kuko hari ukuntu hari igihe kigize kubaho ntubira cyahari abantu bakajya bakoresha amafoto yanjye mu bintu bitari byiza hari abantu benshi bazi ko nk'amafoto nkunda gupostinga abantu benshi bazi ko ntaba mu Rwanda bakunda kunyitanya nk'umuntu w'i Burundi abantu bari i Burundi rero ugasanga bari gukoresha amafoto yanjye mu bintu bitari byiza so usanga kenshi rero niyo umuntu anyatse nyine request mbanza mucekinga nkamenya uwo muntu ni umuntu ki ibyo bintu biramfasha urabona ko ntabwo mfite abantu benshi ibihumbi bigera muri bingahe birindwi ariko nyine biramfasha kugira ngo bakebeza sinshaka ibihumbi cumi na bingahe bitari bizima abantu bakeye nibo beza rero nibagende bamfrowinge ariko harimo ubwenge bwinshi ushyiramo ubwenge bwinshi cyane izi mbuga zacu siwabonye ibintu biberaho se izi mbuga ntabwo ari nziza ni ukwitonda cyane urumva umuntu niba agiye akwatse request mbere yo kumwemerera abanza umenye si uyu muntu ni muntu ki ubwo se nk'abantu udaha ntuza abantu urabona hari abantu baza bafunguye utwa akawunti twa turi twa fake nta mufurowazi n'umwe afite abafurowinga nk'ibihumbi bitanu uwo muntu udafite n'umuntu umwe umufurowinga ntabwo aba azanywe n'ibintu byiza abafashe akawunti agahita yikreyatinga ako kanya ahubwo akaza azanywe n'ibindi bintu bitari byiza rero uwo muntu ugomba kubanza ukamekinga shuwe si uyu muntu ni umuntu cyangwa ni robo ugomba kubimenya ibyo ngibyo yego reka rero tugushimire cyane akamesaje gasoza mesaje rero abakunzi banjye imana yanjye ndabashimira cyane namwe ndabashimira by'umwihariko mwanumiye radiyo rwanda muri rusange ndabashimira cyane iyi radiyo nari mfite inyota yo kuzayicara imana yanjye nari mfite imana nari mfite inyota ikomeye cyane uko wayitegaga ariko wabibonye ute njya nkunda kuhabona abo mafoto n'abantu bamwe na bamwe nababonaga nyine biri aho ngaho ariko ntarababona amaso ku maso ni ahantu heza hasa neza hari isuku mana we wajya nageze mu ijuru cyangwa muri amerika ndashimira mama wanjye ndabizi ko ari kunyumva ndashimira inshuti zanjye zose na postinze abantu ndabizi bari kunyumva ndabashimira umuntu wese washyizeho mana yanjye urushinge akarugumisha kuri radiyo rwanda ndamushimiye cyane by'umwihariko mama wanjye n'undi muntu njye nshimira birenze ni mama wanjye papa nawe arahari ariko papa wanjye se kaba yibereye umutera ishyari aba ari kwirukanka ndamukunda papa ariko ntago bari kunyumva ariko ndabizi umuntu uri kunyumva ni mama mesaje buri ugeza ku muntu uri kukumva araza kumubwira ati umwana wanjye yagusuhuje urashaka no gusaba indirimbo ariko iyi ndirimbo nayisaba keretse turirimbiye igihe wakoze kuza wubahije isaha ngewe abantu bubahije isaha ndabemera kandi no gusubiza vuba vuba uri umuntu arakwandikira ugahita usubiza vuba vuba ntabwo biremereza nk'uko wabivuze kandi ukomereze aho twifuriza ibyiza byinshi mu myaka itanu uwo muzabaha amafaranga sheri ndatekubwira twaragutumiye muri radiyo cyagihe uzatwibuke mu myaka itanu na gato wakoze cyane mu kanya ni amakuru yego tugakomeza yego